turabakiriye mwese uyu munsi mu izina rya Yesu. Turashimira Imana yongeye kuduha umugisha igitondo cy'uyu munsi kugira ngo twongere guhura namwe, duhurire namwe mu miryango yanyu, mu masaro, mu ngo, aho mwaba muri hose, ku matelefoni. Turashima Imana yaduhaye uyu mugisha wo kugira ngo dushobore guhura namwe, kuko ubundi iyo tutagira ubu buryo nta buryo rwose twari kujya duhura, ariko turabishimira Imana cyane. Mbere rero yuko dutangira amateraniro yacu iki gitondo, reka tubasabe twese twicishe bugufi hanyuma dusenge. Reka dusenge. Turagushima cyane Mwami Imana yacu, uri Imana igira neza. Bibiliya iravuga ngo umuco wawe ni ukugira ibambe. Turagushimira iki gitondo cy'umugisha uduhaye. Turagushimira ko urimo kubana natwe muri no minsi yo muri guma mu rugo, ukuboko kwawe kutugumyeho. Turabigushimira cyane rero. Igitondo cy'uyu munsi muri aya materaniro, duha umugisha umuvugabutumwa wacu, umugisha batwumva, umugisha batureba, kugira ngo twese dufatanyije twakire ubuntu bwawe igitondo cy'uyu munsi. Kuri Kristo Yesu umwami wacu. Amen.
dusabe Annette adusomere igice cy'iki gitondo. Turasoma igice kimwe, ibi byose turabikora kugira ngo twe kujya tugira service ndende cyane. So Reverend Annette dusomere igice cy'uyu munsi kugira ngo dukomeze service yacu. Igice cy'uyu munsi turagisanga mu rwandiko Paul yandikiye Abaroma igice cya 8, turahera ku murongo wa 28 tugeze kwa 39. Abaroma igice cya 8 turahera ku murongo wa 28. Kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Kuko abo yemeye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? Mbese ubwo itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza. Ninde uzaciraho iteka? Ni Kristo Yesu, kandi ari we wazipfiriye, ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganywa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo, turicwa umunsi ukira bakuduhora, twahanijwe n'intama z'imbagwa. Oya, ahubwo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze, kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba, cyangwa abafite ubushobozi, cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikijyepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Mwami Imana, turagushimiye cyane kubw'abandikishije Bibiliya, tugushimiye ijambo ryawe n'umunsi mwiza uduhaye. Reka Mwami, amagambo unyuza mu kanwa kanje n'ibitekerezo biri mu mitima yacu bikubera igitambo gishimwa uyu munsi, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Yesu ashimwe bene data, mwakoze cyane kudufungurira ingo zanyu, murakoze kutwakira. Turashimira Imana kubageraho muri ubu buryo. Imana ihabwa icyubahiro kubw'ikoranabuhanga no kubw'abadufasha ba media team. Turashima Imana cyane kubwabo. Bavandimwe, uyu munsi ndashima Imana yampaye umugisha wo gusangira namwe ijambo ryayo, kandi umutwe w'amagambo uragira uti nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Biri mu gice tumaze gusoma. Nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana ni amagambo yavuzwe na Paul, kandi icyo gihe intumwa Paul yacaga mu bihe bikomeye cyane, ariko arabisesengura, arashishoza, arareba, asanga n'ibyo bihe nabyo bidakwiriye kumutandukanya n'urukundo rw'Imana. Umurongo wa 28 utangira uvuga ngo, kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye. Ndagira ngo muce akarongo ku ijambo byose bifataniriza hamwe,
ibi byose birimo ibinini n'ibito, birimo ibikomeye n'ibyoroheje, birimo ibyiza n'ibibi, birimo ibyo dushaka n'ibyo tudashaka. Byose Imana ibikoresha kutuzanira ibyiza. Ariko hari igihe tunyura mu bintu, hari igihe tugera mu bihe tugashakisha icyiza cyabamo ukabona ntukibona. Nk'ubu wakwibaza uti ni cyiza kiri muri guma mu rugo, ni cyiza kiri mu kudashobora guterana, ni cyiza kiri mu kubura akazi, ni cyiza kiri mu gupfusha abacu, ni ikihe cyiza twabona? Ariko ibyiza Imana idushakira si ngombwa ko twe tubibona, si ngombwa ko tubibara, si ngombwa ko tubikozaho intoki. Kuba tutabibona ntibibibuza kubaho. Muri byose Imana irabikoresha kutuzanira ibyiza. Bijya bibaho, nanjye byambayeho, nkasengera umuntu nizeye ko akira, hanyuma umuntu agataha. Nkibaza nti se ko nasengaga ko akira none ko atashye? Ariko Imana ibibona ko icyiza kuri uwo muntu ari ugutaha. Ukibaza ati ibi nabyo birimo byiza ki? Ariko Pawulo yatubwiye ngo byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Hanyuma uhera ku murongo wa 31, Pawulo yibaza ibibazo. Aravuga ngo none ubwo bimeze bityo, ubwo Imana ikoresha ibintu byose kutuzanira ibyiza, umubisha wacu azava hehe? Ubwo ni ukuvuga ko Imana iri mu ruhande rwacu. Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu azaba nde? Agenda yibaza ibibazo byinshi, aravuga ngo mbese ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ariyo izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu kandi ariwe wazipfiriye, ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Ndagira ngo mufate umwanya, mufate ishusho yo mu nkiko. Iyo twagiye gukemura amakimbirane mu nkiko, haba hari umucamanza, haba hari abashinjacyaha, ndetse haba hari n'abakurengera bakuburanira. Hanyuma mu rukiko rw'Imana, iyi Mana baturegera, Imana niyo yohereje umwana wayo kugira ngo aducungure. Yaducira iteka kandi ariyo yaducunguye. Muribuka umurongo wo muri Yohana 3:16, ni umurongo twiga tukigera muri Sunday School. Abana bahari mumfashe tuwuvugane. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iyo Mana rero niyo mucamanza w'urukiko rw'Imana. Hanyuma Yesu Kristo wakadushinjije, we yatanze ubuzima bwe aradupfira, kandi amaze kudupfira urupfu ntirwamuherana, arazuka, ari iburyo bw'Imana, bitwereka ko afite ubushobozi n'ububasha, kandi ngo ubwo bubasha abukoresha kudusabira. Aradusabira, haleluya. Kristo aradusabira, mu mwanya wo kudushinja aradusabira. Ninde rero ubwo bimeze bityo wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Maze Pawulo akora urutonde rw'ibintu bijya bigerageza kudutandukanya. Aravuga ngo mbese ni amakuba cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganywa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni intambara, ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota. Namwongereyeho ndavuga ngo mbese ni guma mu rugo, ese ni ugupfusha, ese ni coronavirusi, ese ni ukubura akazi. Ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Maze arakomeza aravuga ngo nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukira, bakuduhora, twahwanije n'intama z'imbagwa.
ariko nkunda cyane umurongo wa 37 aravuga ngo oya, ahubwo muri byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Bakristo bavandimwe, ndashaka kubabwira ko dufite Imana yadukunze, dufite Kristo wadukunze, kandi uwo aratuneshereza. Arakomeza aravuga ngo kuko menye neza, ndagira ngo mumenye neza, nanjye nasomye menya neza, kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa ibifite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikijyepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazashobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana muri Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Nkunda ukuntu Pawulo afata umwanzuro, nkunda ukuntu Pawulo asoza iki gice, aravuga ngo menye neza. Yabanje kurondora ibintu bishobora kumutandukanya n'urukundo rw'Imana, kandi we yari mu bihe bibi, barahigwaga. Dore yavuze ngo bahwanije, arigereranya n'intama igiye kubagwa. Ntabwo turabona intama bajyanye kubagwa yanga, ntabwo turabona ivuga, ntabwo turabona icika, niko bari bameze. Ariko aravuga ngo ya, muri ibyo byose turushishwaho kunesherezwa n'uwadukunze. Uwo wadukunze nta wundi ni Imana, uwo wadukunze ni Kristo Yesu. Nigeze kuvuga aya magambo nyisomera abantu turi ku kiriyo, umusaza arandeba mbona amarira aramuzenga mu maso, arambaza ati wa mwana we, akagura kazi. Ariko muri byose ndashaka gufatanya na Paul, ndemeranya na Paul kuvuga ngo ibyo byose nta bushobozi bifite bwo kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Kandi urwo rukundo rw'Imana bene data turubonera muri Kristo umwana wayo. Uwo mwana yatanze ngo azaducungure. Iyo ni impano y'urukundo. Urukundo rw'Imana turumenya ari uko twakiriye umwana wayo. Kuko iyo niyo mpano Imana yatanze kubera urukundo. Iyo mpano iyo tuyakiriye tuba twakiriye urukundo rw'Imana. Iyo tumaze kurwakira dushobora kuvuga twemye ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. N'ibi bihe ntabwo bizadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Nubwo tudashobora kubareba amaso ku maso, turashima Imana yadushyiriyeho uburyo bwo kubageraho. Mu ruganiriro iwanyu tubazaniye ijambo. Uyu munsi iki cyumweru ndazaniye ijambo rivuga ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Ariko abo badatandukana n'urukundo rw'Imana, umukristo wema akavuga gutyo, akabyemera, akabigenderamo, ni uwakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza we, ni uwakiriye impano y'Imana itanga y'umwana w'Imana, ni uwakiriye ubugingo. Utarabwakira, utaramwakira, ntabwo yamenye urukundo rw'Imana. Iyo ibikomeye bije aravuga ati Imana idukunda, niba Imana idukunda kuki yemera ibi bikaba? Agahora mu manza, agahora yiburanya, agahora aburanya Imana. Ariko iyo wakiriye Kristo Yesu, umenya neza ko Kristo nubwo ibyo bibaye, Kristo muri kumwe. Nubwo ushonje, Kristo arabizi. Nubwo wabuze akazi, umwami wacu arabizi kandi akwitayeho. Kandi bizashira n'iby'akanya gato, ntabwo bizahoraho. Ikindi kandi ndagira ngo rwose nk'uko Paul yasoje neza, bene data tugambirire mu mitima yacu kudatandukana n'urukundo rwa Kristo. N'ibi bihe biturushya, n'ibi bihe byo kurwaza, n'ibi bihe byo gupfusha, n'ibi bihe byo kubura akazi, reka bye kutubera impamvu zo gutandukana n'urukundo tubonera muri Kristo Yesu. Kandi ndashaka kubabwira ngo umuntu wakiriye Kristo ntabwo ari umuntu utagira aho abogamira. Njya numva bavuga ngo abakristo ntibakwiriye kugira aho babogamira,
uyu munsi nje kubabwira ngo umukristo abogamiye kuri Kristo, kandi aho ntabwo ari ahantu hatariho. Kera twajyaga dukina umukino w'umupira ntazi gukina neza, bakanshyira mu makipe yose ngo nkinire hombi, ariko umukristo ntabwo akinira hombi. Umukristo ari mu ruhande rw'Imana, n'Imana iri mu ruhande rwe. Abo ngabo nibo byose bikorera hamwe kuzanira ibyiza. Reka rero mbasabe ngo uwaba anyumvise uyu munsi atarakira Kristo mu buzima bwe, ataragira umunsi yasenze ngo yifungurire asabe Kristo kwinjira mu buzima bwe, amusabe maze yakiriye impano y'Imana y'urukundo, urwo rukundo ruhoraho, urwo rukundo rudahinduka. Wapfukama aho uri ugahamagara Yesu, Yesu akuri hafi, arinjira mu buzima bwawe, mutangirane urugendo. Ibi bihe bishobora kukubera igihe cyo gutangirana na Kristo, kandi kuba mwakiriye ni igihe cyo gufata pozisiyo, ni igihe cyo gufata umwanya, ni igihe cyo kumenya ko uri umukristo kandi nta cyakubuza kuba we. Bene data rero, ndagira ngo mbibutse ko uyu Yesu mbabwira, Kristo uko yari ari ejo niko ari uyu munsi, niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Amen. Reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye cyane abantu bateze amatwi ubu butumwa, kandi turisengeye ngo dukomereze mu rukundo rwawe, he kugira ikintu cyose kidutandukanya n'urukundo rwawe. Mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Arakoze cyane Reverend Annette kuri ubwo butumwa bwiza tugejejeho igitondo cy'uyu munsi, ngo nta cyantandukanya n'urukundo rwa Yesu. Ngo mbese ni inzara, ni ubwambure busa, ngo ya muri ibyo byose turi abatsinzi no kurushaho. Reka rero dufate kano kanya kugira ngo tuzane ituro ryacu mu nzu y'Imana. Baraza kubashyiriraho momo code abari mu ngo kugira ngo muyirebe, muyibuke iya katedrali, kuko iroroshye ngira ngo abenshi mumaze no kuyifata, kuko nabonye hari n'abayikoresha mu minsi y'imibyizi, hanyuma abandi bari hano hafi turakoresha iki kibo. Turenda gushima cyane imiryango imaze iminsi buri cyumweru batugezaho amakuru ko hari imiryango ihura mugasenga za saha zo twajyaga tuzira hano gusenga, imiryango igahura igasenga ndetse bagatura n'amaturo, barangiza bakayohereza kuri momo ya katedrali. Turabashimira mwese, Imana ibahe umugisha cyane. N'abashobora kuvugana n'abapasitore banyu mukabashaka hagati mu mibyizi, mwese turabashima cyane. Turasaba rero kuri media team bazajya bashyiraho amatelefone y'abapasitori, babashyirireho n'amazina yabo kugira ngo ubakenera ashobore kubahamagara. Hanyuma hari abandi batari kuri izi group zacu za WhatsApp mudashobora kubona amakuru avuye kuri katedrali, turabasaba namwe kugira ngo mwiyandikishe babashyireho. Hanyuma niba hari undi uzi mugenzi wawe nawe utariho, watanga telefone ye kugira ngo Theo amushyireho. Ibyari byoroshye namba kumusaraba, ibyari byoroshye namba nkamurangitangira, urukundo wankunze sinarurondora cyangwa ngo mvuge imbabazi zawe. Ibyari byoroshye namba kumusaraba, ibyari byoroshye namba nkamurangitangira, urukundo wankunze sinarurondora cyangwa ngo mvuge imbabazi
dusenge twakire amaturo. Turagushimye cyane mwami Mana yacu ku bw'aya maturo tuzana mu nzu yawe kubw'urukundo rwinshi tugukunda. Turagusaba Nyagasani ngo Yezu yahe umugisha ashobore gukora umurimo mwiza muri Katedrali Saint Etienne kugira ngo umurimo wawe ukomere kandi ukomeze. Ku bwa Kristo umwami wacu, amen. Turabashimira cyane ku bw'ayo maturo mwohereza mu nzu y'Imana kugira ngo afashe umurimo wayo. Nubwo turi muri guma mu rugo ariko imirimo y'Imana urakomeza, haba muri Katedrali cyangwa mu yandi maparuwase yacu umurimo w'Imana urakomeza. Imana yacu rero ibaho umugisha cyane. Nabasabaga kugira ngo aho mwaba muri muhaguruke dushobore gufatanya mu masengesho. Nendaga kwa kakanya ejo umwana yarambajije mu rugo umwe mu bana banjye ati mbese ko mbona twebwe twagumye mu rugo, ubu bana bo mu muhanda bagumye hehe bo barahagana hehe? Natinye kumubwira kuko ntabwo nanjye nzi aho bari, ndamubwira nti mwana wanjye ntabwo nigeze mba umwana wo mu muhanda, ntabwo nzi ahantu abo bana baba bari. Ariko byatumye nguma ntekereza cyane nibaza aho abo bana baba bari, bituma nibuka imiryango ikomerewe muri ibi bihe. Reka rero mbasabe duhaguruke twibuke iyo miryango ihanganye n'ibibazo, twibuke abantu bari batunzwe n'akazi ko bakora umunsi ku munsi akaba ariko kabaha ibyo kurya by'uwo munsi. Twibuke, ubwo ndavuga abashonje, twibuke imiryango ishonje rwose muri iki gihe, twibuke abarwaye n'abarwaje. Reka dufate akanya dusenge. Uri Imana yumva amasengesho, uri Imana nyir'imbabazi. Turibuka abo bana bo mu mihanda, turibuka abandi bantu bose bagowe mu gihe nk'iki ngiki kubera Covid ndetse no kubera bino bihe turimo. Turabasengeye Nyagasani mu izina rya Yesu ngo ukuboko kwawe kubagereho, ubagirire neza. Ntabwo abenshi twaba tuzi uko bameze, ariko wowe uzi uko bameze kubera ko ijisho ryawe rigera hose. Rero abo bana bo mu mihanda, imiryango ishonje idafite cyo kurya, turagushimira ko leta yacu irimo kugerageza ariko bidashobora kugeraho. Nyagasani aba ari wowe ubageraho, ubagirire neza, ubahe icyo kurya, ubahe icyo kunywa, kandi mu gihe gikwiye. Nyagasani turagusaba ngo iki gihu cya Covid cyeyuke mu gihugu cyacu, Abanyarwanda bashobore gusubiraho mu buzima busanzwe, bakomeze kugenda mu mirimo yabo no gutunga imiryango yabo no gukorera Imana yabo. Ku bwa Kristo umwami wacu, amen. Ndenda ko twibuka nanone mu masengesho tugisenga, twibuke abaganga. Maze iminsi ntekereza ku baganga bahanganye n'iyi Covid kuvana yagera mu gihugu cyacu umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu, haba ari abakanyinya cyangwa mu ivuriro rya Nyarugenge, CHK n'andi mavuriro yacu yose muri Kigali no mu Rwanda hose. Aba baganga, abanasi, abadokiteri bamaze iminsi bahanganye n'ubu burwayi, bafasha abarwayi. Nimureke tubibuke mwuka nyogomwe, tubasengere ngo Imana yacu badukomereze, ibaturindire kandi irinde n'imiryango yabo igitondo cy'uyu munsi. Uri Imana yumva amasengesho. Ni igitondo cy'uyu munsi turenda kwibuka abaganga mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bamaze hafi n'umwaka wa kabiri bahanganye n'ubu burwayi bwa Covid, bafasha abarwayi. Turibuka abanasi, turibuka ababyaza, turibuka aba doctors n'abandi bantu bose bakora kwa muganga kugira ngo bafashe abarwayi bashobore gukira, cyane cyane abarwayi Covid. Nyagasani ukuboko kwawe kumbabazi kubagereho, ubarindire imiryango, ubarindire ibyabo, kuko nabo barimo gukora umurimo wawe wo kwita ku barwayi, kugira ngo Nyagasani ukuboko kwawe ntukabaveho, kubagumeho ibihe byose. Ku bwa Kristo umwami wacu, amen. Hari abantu nanone nshaka ko twibuka tugasengera mbere yuko dusoza. Ndenda yuko twibuka Minister wa Health Dr. Ngamije amaze na Sabe n'abandi bose bari muri Command Center yo kurwanya Covid bamaze iminsi. Uyu ni umwaka wa kabiri bahanganye n'ubu burwayi. Aba bantu tubasengere kagira Imana mwe, tubasengere ngo Imana yacu baturindire, irinde imiryango yabo kandi bagirire neza. Twibuke abapolisi baba bari mu mihanda bareba ngo nta bantu bagendagenda be gutwara uburwayi, bamwe bashyira abandi bashyira abandi. Twibuke abasirikare birirwa bahagaze nabo barinze iki gihugu cyacu. Twibuke abantu bakora muri za airports, twibuke abantu bose badufasha kugira ngo imibereho yacu ibe myiza. Twibuke abacuruzi, cyane cyane abacuruzi ibyo kurya mu masoko n'ahandi. Tubibuke abo ngabo kuko badufatiye runini, badahari no mu rugo ntitwahaguma, ntabwo byadukundira. Reka twibuke abo bantu tubasengere. Uri Imana igira neza, umuco wawe ngo nukugira ibambe. Nyagasani turibuka
abantu bakora mu buvuzi bose bari muri ministry ya health bose turabasengera mu izina rya Yesu, duhereye kuri minister no kugeza kuri Sabiye n'abandi bose bari muri command center yo kurwanya covid muri kino gihugu cyacu. Ubagirire neza Nyagasani. Turibuka abo muri local government bose bahora bagerageza kugira ngo umunyarwanda amere neza, turabasengera mu izina rya Yesu. Turibuka abaganga mu mavuriro, haba Ikanyinya, haba Nyarugenge n'ayandi mavuriro yose arimo kurwanya covid, bose ubagirire neza Nyagasani, urinde imiryango yabo, ubarinde amarira, ubarinde agahinda mu bihe nk'ibi ngibi. Turibuka abarimu cyane cyane abari mu bizami muri iyi minsi kandi bahanganye no kwirinda buno burwayi, abayobozi b'amashuri, Minister of Education, bose turabasengera abo ngabo Nyagasani ngo batwikirize ukuboko kwawe kw'imbabazi, ubagirire neza kandi iki gihu cy'ubu burwayi bwa covid kimaze igihe gitwikiriye igihugu cyacu cyeyuka. Turibuka abo bacuruzi, abacuruza mu masoko, abacuruza mu buryo butandukanye, nabo ukuboko kwawe kubarinde Nyagasani. Turibuka abakora muri airports, abakora hehe, abari kuri za customs, bose ukuboko kwawe kw'imbabazi kubagereho, ubaturindire, turindire igihugu Nyagasani. Turibuka aba parliamentarians, turibuka aba senateri, turibuka ministers, turibuka perezida wa repubulika, abantu bose baturindire barimo kugerageza gukoresha imbaraga kugira ngo umunyarwanda abeho kandi abeho neza ahanganye na kino cyorezo, ndetse igihe gikwiye azakivemo kandi akomeze ubuzima bwe. Tugirire neza rero muri iki gitondo, ubane natwe ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Turabashimiye cyane mwakoze gusenga. Amateraniro yacu y'iki gitondo arahumuje, reka dukomeze duhagaze hanyuma twakira umugisha wa gipastori cyangwa se umugisha wa gishumba kugira ngo dutahe dukomeze gukorera Imana. Twagushimye cyane ko wabanye natwe igitondo cy'uyu munsi Nyagasani. Amahoro Imana yacu itanga rutaye umuntu wese yakubwira ndetse no yatekereza, ajya arinda imitima yacu n'ubwenge bwacu kugira ngo twese turusheho kumenya Imana kandi no gukunda umwana wayo Yesu Kristo. Umugisha w'Imana Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera ubane namwe, ubane natwe twese. Imana yacu ikomeze kuturinda kugira ngo minsi ikwiye tujye duhagarara imbere yayo tudatinya kandi tudakozwa n'isoni, ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Reka twese tugende mu mahoro, dukorere kandi dukomeze kugendera mu nzira z'Uwiteka. Amen. Murakoze cyane. Reka dusoze n'indirimbo hanyuma tujye gukorera Imana. Murakoze. Imana